urabura kantu kamwe niba witabye imana nzaza kugushyingura ariko nukora ubukwe ntuzantumire ntuzantumire sha uvuze ngo iki ni witabye imana nzaza kugushyingura yego ariko nuba wakoze ubukwe ntuzantumire kandi ucirabirana rura kobera kizo karande witse mutima wa nubugome ngiye ni nkono nzakubiza urufuzi numbono uzahita winyarira ntukiye ko nabyibagiye burabwo ukuntu ngira ubwoba kuntu numunyabwoba wowe nari wena duruzabyemera kuntu numunyabwoba Junachije kora ko nabonye bya biraya bya Jackie mwajyaga mumbwira ubu ngubu amaze ari kubizirika barimo akibwira ati ziba urwo runo rwari gutandaje ari imbere narubwo ikinzana nge po tanciramo cyangwa pfunamo ni ukuvuga ngo muri biraya haranditse ngo ngo Yesu ngo yarababwiye ngo niba gukubita ngo urushye mwitama rimwe ngo uzatege irya kabiri bari dunde bari dunde ariko ngiye naje gusanga ibyo bintu harakana abantu banditse biraya bakoze muri mix ahubwo ngiye haranditse ubutumwa ngendera buravuga ngo nunkubita mwitama rimwe ndahiga ya wabiri nyuma yo krisizenze kuza mu kwa bwa Kiramani yari yamwishye amafaranga 1900 akamama 1500 bya avance andi kuza mu kwa gakabyanga byarangiye krisizenze jo ndi bari bamunize bamutaye kwa kajwiga umashaka gutumira ukagira aragukunze kandi hari ibindi agamije agutegeye imodoka ya 30 mili ya rere tour sibyo araje kwa inzoga z'umbi 50 urasinze agufasha amafoto runaka bira turi kumva ngo bari gukangisha abantu ngo bafite amafoto yabambaye ubusa wayagaye ntuzi biri kuba mbere aguspend inza y'umbi 80 agucuruje miliyoni 8 abo ni abanyamakundu kubwira abanyarwanda aka kanya ibyo zaba ari shit ibyo zaba ari shit ngengira inama wowe ikintu nakubwira kugira inama byangora kuko nanjye wenda mbonye uyingira ni sawa ariko waniyogoshesheje sibyo ariko kakavuka nge ikintu what I can tell you is this bro menya ngo hanza nta rukundo ruhari ndafata kabisa vuga amagambo make ku bintu byawe bikwerekeyeho karangiye mbasonze bifurize gukomeza kuvuga neza aho muwa muri umunsi ku munsi babwira ngo nyamuneka dukomeze dukore subscribe ndetse twuzuze ibihumbi ijana murabona ko twamaze kuzamuka neza twashyushye nazubahereza ibiganiro byinshi nitwa Munde Jason nagiye mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye nyamuneka mbabwira ngo nabashaka kugira ngo tujye tubamamariza mwebwe muri hehe ko mutaza ibikorwa ngo tubamamarize ndakavukira abanye dore ngo noneho avuye muri ribu urana narabisho cyanda hehehe cira ibyo bintu byawe birarura umusatsi wagiye shaka avuke va nkubwiza kuri muhere mbere yuko utangira kuvuga amagambo banzu nzamure mu banyarwanda bose banzu babwira uti ese kutabanza ngo ikaze negice ako se wori kuzunja mwese muri bakavukiye ugara umusatsi cyane wowe mana ubyimba ngubwira mba mbona umeze nkaho ugisaze turahura kugira umvuga utangira kunkira amaboko ya ribu urukunzuza abanyamakuru nkabe kandi bamba urwego rwanyu cira ibyo bintu byabirura gutya yes iyi ni akavukiye Nyamirambo producer Mike Mob ndi ku ruhande rwandikiwe n'umuvandimwe kavukiye n'umuntu agiye nko pere ibintu byinshi muri production ntago nababeshya kuko ntago twicanye umunsi umwe muri studio nubwo shaba bamuvugaga uduco tutari twiza Negd General akoze ko bajyaga bavuga ngo Negd bajyaga bavuga ngo Negd ngo ari yawe urangiza ikiganiro turagitangira kanya nzamura neza n'umuvandimwe Negiji zamuka wa mfura we tsuriza abanyarwanda Negiji yes what's up salumi soldiers Negiji the general bariyo no defino the reggaeton once again tangira umuganiriza rwo ngo murazanye kavukire noneho mwahuye Negiji yanjye urumva Negiji mane turaziranye kuva za ryari za 2010 zamura muturiro wari icyo gese ari umproducer wowe utuntu tuturiro wowe zamura uturiro sha narababwiye ngo izinzana zose zirwa zivuga ngo kavukire z'inyamirambo ngo nako tuzi ibintu ubu nkubwije ukuri ko njyamo ko y'abantu bamara amagara bambwira ati kavukire ku wabayite kutakicara ngo uganiriza abana b'abanyarwanda Mike Mob ngiye uzi ko nakoze bakoze ibyo wowe kintu utarumva ni kimwe ufite amateka wubatse ikikira namwe mu rwanya ibintu ntago uramenye ku Negd General yicara ku ipiano akayikanda nk'ari wayiguri ese wowe piano urayize icara wig urayize icara cyangwa uracyadonda donda sha ukabara abantu
kubera ko ibitekerezo byawe general binakora yagakwiye ko afite credit zikomeye cyane byagenze bimubereza ikibazo cy'ambere rekana n'uyu muntu umusaze ngiye ubwange ubwo numvaga indirimbo zawe kera buri Redman ni umuntu nagiye njya muri studio na nkare kunakora uri ya producer benshi bakoze mahari n'abantu twahoraga cyane ariko man bura nanga burakari bwa bukontaho cyane guri kavukira itagikina ngimura gusajije nguhita umuciro mu rongo tukura undi muri bibiliya muri bibiliya haranditse dusigaye twaratuje n'impamvu wumva turi kuvuga nk'abantu bari mu nteko nuko uvuga ngo muri bibiliya haranditse ngo ngo Yesu ngo yarababwiye ngo niba gukubita ngo urushye mwitama rimwe ngo uzatege irya kabiri bari dunde bari dunde ariko ngiye naje gusanga ibyo bintu harakana abantu banditse bibiliya bakozemo remix ahubwo ngiye haranditse ubutumwa ngendera buravuga ngo nunkubita mwitama rimwe ndahiga yawe abiri nuko uvuga ngo rero iyo ndakaje harakana uburimo urashima ubushaka kandi ngo nimba ugashimye ushaka ngo twegerane turegerana kandi iyo twegeranye ntago bimuhira gusa ndi umwana mwiza generali ibyo bintu mbwenge ndabyemera pe ndabyemera kubera yuko buriya abantu banahura banasangira utuntu twitwotoma gake gake nk'abavandimwe twitwikira urumva turagusana byakane kubera yuko twotuzemo gute kandi utatu nkubwire wowe ko mba bwizi neza erega mwege ushobora gusanga ngusanga mu gihe no gufata urura yabaruhenesheje ariko nakubwira ngo uyinywera akantu kw'akariro kavuga ngo iki niki namba nange umurongo ndawemera uyo munsi wahinduye imyenda sha bajye gavuga ngo na myenda ugira umusatsi wagiye cira birarura sha umusatsi wagiye he nyuma yuko naje gusanga ngi urwego ndo rutangana n'urwanyu nitwikiye mu nkomera amashyimwa nkoma amashyimwa zamura uturiro cyabaze kutubwira muri commentaire ikintu wambaye cyangwa ugenda kumva gose akona ko umujene ukuntu aba yifunze urabona ni amakoti yo kwabande ba James Bond nuko wamfura ningi ni hashtag mu gatatu wamfura barabizi black on black Bentley black on black black on black izuko zindi izo linete na ubono yigize kujya nzibona nari banuza ba PDD bakera cera birarujye bigamba byawe izo ni karande zikirukankamo ngiye kubwiza ukuri uko muhire kugira ubanza understanding ibyo abahanzi bakera bo mu mahanga utari kumbwira ngiri ibyo abanyarwanda abanzi bake subazanye gute kane wa Negije bavuga ko ngo bazimye nacyo bagikora byatewe n'iki se nagara ryo ngibyo ngiye gute nkuzamura kuri Flora Negije bavuga ngo muyo bacha turya yacu bakatwambika ibinyose wamfura iyo vaso racyayibuka antivirus iyo na antivirus buri munyarwanda wese uzi neza injyana ya hip hop iyo vaso yarayumvishe muyo bacha turya yacu batwambike ibiceri wasaki Urunguru kanyogokuru wawe. Ha mupande. That's my brother. Umba uyu musaza rero Jesus, ushaka kuba utamuzi ni producer ukazi. Kuko urabona hari soft bita Reason. Ndi mundi nakoreraga mu yo bita Logic Platinum, hari bataraza Logic Pro. Ariko uyu mujene niwe muntu wa mbere nabonye akorera muri programme bita Reason. Urakoze wa. Arimo aranyereka ikintu kitwa ati mixing ni gutya bazikora, agenda anyereka ama piste ngiye ndimo ndabireba. Ah hari guseka. Baguhaye credit for real. For real. Mujene arabasha. Kavukire rwose nzamuye. Ikibazo kibaho mwebwe mwa mufite. Bano bagabe ikibazo bagira. Hari umuntu akubona akaba ukuze no guseka neza mwana. Umuntu abona witurije akagira ngo umufadiri, sibyo? Ufite n'ishinya y'umukarasha. Ariko twebwe ibyo dukora ntitubihakana. Nese umujene nimba bamagaye akambwira ati mwe twinywere ka Jiri Bizi hano hirya, bitakagutomera ko no muri bibiliya biranditse ngo uzanywe gato gakiye ku bwinda yawe yakunaniye. Ubwo rero twe ntabwo twakana ko kabyere twakamenamo, sibyo? Apana, apana handi usanga abajene wa mugani bari mu bintu bihisha inyuma cyane kandi ngo ubu bagira ute abonwa n'uhagaze. None se NG ikibazo cy'abantu rero urumva nka nguyu ashyizaga comment ngo ndasa neza. Ashaka neza kabisa. Kwishyo wamfura we. Ini hashtag game gatatu cyangwa nakubwiraga cy'abasirimo twe twambara. Nubu ngubu abwo nuko NG urangiye usanga. Nabya bisatsi bajyaga bavuga ngo ngo ibisatsi byo wabyo. Kira birarundi karande zaba bazonze mukaza n'induru. Nkomera amashya nkoma amashya. Ako bundi musatsi baba wubaza iki? Cyo kibazo cyabo ngiye nige kubwira. Tuvuga ibintu byiza turi kuza tubaga ati hinde kwa mfura ko ibintu byiza mu gihugu abantu duteze imbere urwanda rwacu. Nkabona tanye kuvuga ngo ufite imirimo myiza. Gufite ngishinya nziza ubwo ari guceke kuna ntungika kankira hazi cira birarwa mfurawo nawe cira rwose njye ngo arimara nanda ari umuntu w'umugabo utangiye no kubikubwira irewe kuna maranda ariko sha abahungu bakoze inama kandi n'abanyamakuru benshi nabonye ubaka kacyo nakubwira cyo ngiye kugira ngo mbanze umuvandimwe abanza gusobanura impamvu yakubwiye ngo inkweto yange dore bayagize ikinyusi kandi ngo ntanga ibice byagenze bite Nje ngiye ndashaka era vase isobanura abantu kwerekera vase yawe yari ingenze ngiye narumvishe nyinshi na narepostinze kuri hashtag narepostinze kuri Instagram yanjye Mike Mob nakati nzira vase ndavuga ni muyoboke nzamuriye vase ariko subite phone yanjye ashize mu muriro
urumva bahita baduha copyright eh yari copyright ariko urumva iravasi ngiye nafashe nyine guhera mu mwaka w'2008 ndeba uburyo bavuga ngo management ya muyoboke ngo ni management yari nziza cyane ariko mu guhindukira nsanga abantu bose bamanajinzwe nabo babaye abakene nyuma yo kuba abakene bagenda bamuvuga mu matema agenda karabishe kandi aragenda ku matevye na maradio kora akazi ko ngiye kintu namenye kumenya uko agiye agura karadio akavuga ati abanyamakuru batatu ndajya bampemba mbahemba sha Ira dabaye ya wabagurira essence. Yego atinda kwishyura. Ngo essence ngo essence de poisson. Yego. Akavuze. Aha. Nyuma yaho ngaho ugasanga buri munyamakuru akubwira ati indirimbo y'umuntu ubwo tumvikana. Turumburamo. Yamara kuguturumbuzamo bakamukomera amashyi nyine. Ariko se ikibazo nge ngira niki? Cece ku rwego rwandu kurureba. Mhm. Kandi banze unacira babwira abantu munkomera amashyi. Kubera yuko uyu ngu negji Numuntu abashe ko yatobora vuga kirakira muri ramyaka. Man, you are here for that. Thank you my brother. Neme neza kuwa mpinduye, uhindura ibitekerezo by'urubyiruko rw'abantu benshi. Ukuntu nge nteye. Some people bajya bakunda kubimbwira, bavuga ati nege uvuga ukuri kwinshi. Ariko nge nicyo naziye ku isi, naje ku isi kugira ngo mvuge ukuri. Hari abantu ba revolutionary nk'uko tubizi Che Guevara yarakenyutse yapfuye akiri muto. Hari abantu ba revolutionary nka ba Kadafi Muammar. Ni ukuvuga ngo iyo uvuze ukuri, barakurwanya byaba ngombwa bakanakunangura. Rero njyewe ntago nari burya imboga ntago nari burya imboga z'abari abakoboye okay nge ndaje mvuze ukuri kwanjye bari buntumire ngo nge kuririmba muri East African Party bankuyemo I don't give a fuck mfite izindi haso mfite izindi haso ikintu cyumvishe East African Party araturumbura sione gijenerale bamukuye una discipline ngo yaratuvuze ubuzima bw'ikintu cyo cyabo ngaho ese discipline ibonera he discipline muzica ngaha ntago arukwemeye kugira ngo musige ikimurisha mujye muharaturamo kuri ako yako ndebera wowe bwe mwanze musirimu ndebera nk'umuntu yaje kumbwira ngo ngo ne cinkuri mwiza ireba ariko shaka no guhita mbareba no guhita mbareba yandoro yo bita ngo general Noriega ubundi ari ndoresha tungira kwira mugenzi wawe ngurasa ni imana ngokosha wabumvise niba nsa ni imana ngo ngo imana nangera sa nanjye kana vuze ni keze ngo nsa ni imana ngiye nako nsa nawe uri kuzaza oya ntangajwe n'ukuntu ahogoje ntana woto tunirimo irantunguye munkomera amashyi mwamfuramwe munkomera amashyi bakandimi ese ubwo umva nafite indi mpano impano se iyi byawe nawe twabimaze kwimenya neza ase wowe ubundi usanga ufite impano ntabwo wagiye kwibiza abandi uragiye mbivuga impano yihese impano yo kwibasibaho irandimbo bon appetit ibintu wayikore nayo ibonye ahubwo Bruce Melody niza kuvuga umwandiko ejo wundi barashize game gatatu leta nk'uturumburamo kimisire cyadanje kuko ibintu kukubwira ngaha bigonga abantu benshi jenerali nyuma yo kubona ko ingoto yamaze kwikinyusi abantu bashize iyo ngo babirenge urumva babica ku ruhande kan East African Party ngo nuko aravuze ibintu bidafite aho bihura naho basha kugira ngo byumvikaneho none se niko mama shingo 1 2 3 ngo ngo uje wakomera amashyi waje ni gita maduni bakujyanye osha ngahi bazisha mwana mu nkomera amashyi ko ngiye naguze igihe mbwira ngo ukomera amashyi uri ikivera urumva ngiye arasema mbwiye ngo koma amashyi na yakoma ariko nago ngiye muyobo cyambwira ngo koma amashyi ngo mbwiye kandi bajye bavuga ko wasaze general wowe sikuri umusaze rewe urwego uhagaze ariko Bajavuga ngo kuwasaze nawe. Hindukira ndeba ariko. Uyu munsi ko wambaye neza byo. Abantu banje byo bafaranga. Ntabwo tubigarukaho. Cira ibyo bintu bya birarura rero. Ntushaka kunzamura isukari natanye kugarukaho. Unzamura isukari urumva kuko amagambo mu muravuga anga rero kuntu meze wo bwawe. Ntunabaye uri kuvuga kavukira. Nabwo ko nge naje muri game uri kuvuga ama miliyoni. Asubwo bakure nga wundi we utunze miliyoni zinga. Kuva mu mwaka. Abantu bari uko baziriwe. 2010 kugeza mu mwaka wa 2022. Nkora production fite studio yanjye. Urumva? Yes to yawe se itajyamo abantu babiri. Sense Graphic Records. Itajyamo abantu babiri. Itajyamo baki? Itajyamo abantu babiri. Nako ni kabi. Iyo yicemo wenyine n'undi muntu yashyuha. Yashyuha se bwo. Yashyuha bwo. Ni gushaka kugira ngo yegere abantu kubanza bisirimeho. Abanyamakuru mwawe mute. Ahantu dukorera ni muri studio ikorwa imiziki. Kandi abantu barimo barambwiye umuntu ngo na abantu babiri bagomba bagomba gusoma. Babwire bazabimbwira ariko. Ngo gatatu bagomba gusoma. Babwire bazabimbwira maturumba y'imiriro. None se ni muri sauna none ubwo. Ngo harimo sauna ngo na vandalateri ibamo. Ako sibwo ibyo bintu nibyo. Na magambo. Na magambo babivuga. Tuzajyamo turi batatu rero mba dukwirwa. Uzaze nkwereke ngiye nkoma amashyi. Ngo niwa mupyiri itanu. Eh bashaka kugira nyine ngakwizira byari byaje. Abarundi babyita ngo nuko kuvyiga. Yego. None se ra studio wazayimuye ukajyana ku. Nyuma yaho nangiye kuba ikiganiro cy'uko muyobo cyari umuntu wazanye ibintu. Kubera ko nzika gutamo nagira ngo numva ahantu garukira. Utangiye gutuza byo gukiritana. Urugorwa ntago ndikurubona, cira ibyo bintu birarora ntarakuniga. Urumva? Kavukire ibintu mvuga bimaze kugangana abantu benshi.
buri anje naje kurira neza ne byusangashije abana bose baturutse inyuma yawe urumva dere batwisizire barakabafatanye kwangu ni wakavukire banje cyaka shaka abanyamagambo ngaho reka ibyo ukora abana bose bakoze umutsi muri kiragiye umaze gukora bira irandirimbo mukorera ira antivirus abenshi bagiye bazagwa muri wa muteguro waraguye mu randi bantu ba mbere kuko urabize neza ko umuyoboke yakubwengagiye ku managing amanaging amafaranga yakurenza ku managing ibikorwa byawe fact arakubwira ngo nyine ngo zananga amafaranga ngo nako ndi mu studio ngo ngenda ipromotinga ngo amafaranga tugabane ese sibyo nyine ese sibyo nyine fast ngerewe ndavuga ni ifite impamvu ofete nje uko mbyumva nge ndi n'umuntu asobanuka ibintu byerekeranye na marebo ya nyayo apana ubu burebo bw'inaha ubundi rebo ukuntu ikora rebo ukuntu ibigomba gukora no kuvuga ngo bo nibo bakora icyo bita investment bashyiramo amafaranga ibikorwa byawe byose nk'umusani bakakwatsa iwana nimba warutuye mu Kamenge bakubwiye ati ngwino nyarutarama n'urugero ntanze bwo twikira Kamenge iwacu so urumva nuko rebo ibigomba gukora bo ahantu nabo bungukira ni muri bya bikorwa byawe ya amasidizi yagurishijwe ama concert kwamamaza bakagira pourcentage bakuraho ariko ntago rebo yanyayi kubwira ngo nguwe ngozana amafaranga none se amafaranga already nimba uzana amafaranga kubera iki se rebo se wabukeneye iki bo babagomba kugira gute ibyo bikorwa barabikurikirana none interest zivuyemo nibwo bakuramo ya investment yabo bakagira n'indi nyungu bakuramo that's how a label is supposed to work ariko inana gariko bimeze kuko niyo mpamvu ngiye no kumbwira ngo mu Rwanda haba marebo ngena na marebo nzahaba urakoze wamfura ntayo ubwo mufashe rebo nabandi bantu mwese bwo mvuga ngo muri marebo muri managing abanzi kubera yuko muri kubasomagura amatama mwagize ibintu by'ibi y'ibineke mwabisigasizeho mugashaka kujya nk'umuhindura ibyo neje avuze murabyumvishe negire kandi nonyi nk'ibari kindi kibazo ese kuba bavuga ngo muyoboke amanaging abahanzi we nk'umuntu umuzi w'umuhanzi sibyo iyo agiye ku managing ku kintu cyane igitaramo cyase kwamamaza mu gitaramo ramwageranye ngo ngugu nk'umuntu bize ofete ntago muyoboke ntago nigeze nkorana nawe ariko nanze gukorana nawe kuko yarabinsabye ariko ndebye abakorana nabo uko bigenda ndavugana ibi bintu ntago ari ibyo kuko for example niba umuntu akubwiye ati pourcentage urafata 40% nge mfate 60% muri groupe y'abantu babiri for example Dream Boys none se ubwo basigaranye iki na aho ngaho mba mbona harimo n'ikintu cyo bita to pimp nimwe bumva aba PIMP mwumvise indirimbo ya 50 Cent kwa PIMP niko mwe bafite abakobwa ashyira ku muhanda bagakora akazi bakaza bamuha amafaranga akabona we uducwa duke yabanagira muri makera bacuruza ya ni ugucuruza abantu ni uko bapimpinga nge nuko nguko nabyita gusa ntago na details nyinshi nabona naguha kubyerekeranye n'uwo mugabo ariko icyo nzi bicyanavuze buriya ukuri they can read between the line ba bumve ibyo mvuze bishakire mu kuri kandi facts zirahari n'ingero zirahari urakoze cyane nkomeza mbabwira ngo mugende mureke kiganira umuntu bitamuyoboke yakore no umuntu bita isimbi ungu uyu ngo nakubwiye yuko amanajinga nabandi bana bamena amafaranga kugira ngo abanyamakuru bajya baza bazibe ese bintu wabihagararaho iki wabihagararaho uzabonye kwivuga ko bitageze kuri kavukire zo zikora muzi cyangwa kimutazizera ku mateleviziyo yanyu n'amacano yanyu muzamufata abantu bose bamaze kwiterera imbere cyangwa se bavuze batera imbere mu biki muri gukoma abaniga mu bagize nk'ari bigoryi neseka nkubaze ukoze ikintu cyawe wakitangiriye bakaguha 40% ugatwara bagatwara 60% ngo wabusigaraye rebe kama mbiri wambaye nyereka n'isizi ko ari wanyaka atangiye 60% imbere yahitangiye imbere yawe ahubwo inde krisiza araho yikaraga zikuri umusazi uyu munsi niba amaze kugafata ako rebe kandi nawe nuko umbwira ibintu ugashaka kuzana amagambo ubusubu ngo bajye kumunegesha bundi mugezo amakuru nyene amaze kwimenyera ku muhanda yeza kwanza breaking news hitemba tamu muriro nyuma yo krisiza yanze kuza mu kwa bwa kiramani yari yamwishye amafaranga 1900 akamaha 1500 bya avance andi kuza mu kwa gakabyanga yarangiye krisiza ejo bundi bari bamunize bamutaye kwa kajwiga inkuru nkaba namaze kuyakira ubamitse sunago aramunize kubera yuko ngari muri management afite ikintu mari indese abantu bose bashaka kujya mu kizuru cy'abari abantu mu nkomera amashyi mwebwe je bikarande byanyu mujyana abato tukubareba ceceka turi kune gije washije agaciro iryo kote wambaye pesha agaciro sura cyeka wandi insumbi ako gi ndebona seke shyiramo turirosha shyiramo hora wambaye ko dusangiye shyiramo turirugabanya amagambo atari meza shyiramo turirugabanya amagambo icyo si kuvuga itumva niki cyo no gutaye kandi nawe uvuga ngo uvuye muri rip urumva umuntu ataye kwivuga ibyo bintu ikiganiro cyo buri kujya tagutumira ngiye namwihamagara sa bombwira ngo wamaye ikiganiro tukagana kwi ibintu arambwira ngo nakoye ibiganiro by'amatiko kandi amatiko yubatse societe nyasushaka kujya kuvuga icyo kwasa byo amatiko yagamise societe ofete ibitekerezo nago nge nabyita amatiko yego
navuga ko ari kutumva ibintu kimwe urakoze cyane yese n'icyo bavugira kwa sa bubu disagreement kandi disagreement burya mu bintu byose aba ari muri showbiz yaba ari politics cyangwa iki nuvuga ngo agomba kubamo opposition cyangwa se abantu bavuga ibintu bitandukanye n'ibyo abandi bavuga nako twakoma amashyi twese urakoze amfura so harege rero abavuga ati uyu muntu araza kuvuga ukuri kumwe na kumwe kudashimishije bari aba boss bashora muri music ugasanga ahisemo kukumuting so nkeka ko wenda ibyo byakubayeho cyane ngiye byambaye cyo yego no sinegire kanibaza niba twamaze kumenya yuko management z'abanyarwanda kuzimeze ikintu cyo kubagenda bagafata indirimbo za zimwe radi bite no kumuntu akuguze bakazisibisha sha bagashyamo indirimbo zawe cyo zawe zirimo cyace kankubwira ariko ngo sindi kuvuga ibigora mwaka 2010 cyace kankubwire ngiri kuvugira kavukire n'izindi zose ngira ko nandirimbo wigeze uri umusazi ngiye sendu muhanzi ngiye ndi producer ikingikire kimeze ngigisazi kandi mbamo rwego rwa byo kamera nibyo byose wabikora nahita mbikwaka mabereza abandi bantu kuko ntago uri kunyubahisha nkanje urugo nimwe mufata abaganiro ugasaba fasha nk'umuhanzi ikigano kiwe wanditseho ngo rwarwana rutukana sikora abanye mwanditse ku biganiro byanjye kandi ariko producer nahise nk'irikaho kankura buri uzi kintu babagamije bagira ngo dukirikeho none nanye nabyo ngo rwa usuko nanye nabirebye rwarwana rutukana nanje mpita nk'irikaho none ejo bundi kandi ngiye ndate nkura kuri muri oya buretse mubwire ejo bundi ese ni utukana oya nago bivuze ngo mu rukana se nge yego rata nge kanisobanure neza ujye ubyumva neza buriya kuvuga hari ukuntu twenda tuvuga mu bukebuke tutazamuye voko nuko ngo ikintu ndi kuvuga ni ikiye kavukire ni ukuvuga ngo abantu baba YouTube ako kantu uzabukazi nuko bamana ushobora kuza nkangaha ukabwira utwenda ndashaka gufasha abakobwa wenda bafite ibibazo ibinibi ngibi mu miryango yabo nubwo bagahita bavuga ngo uzi titre y'ukuntu wahita bandika gunega ingingo yavuze ngakeneye ngo abantu agira Slay Queen nkuko ni ukuvuga ngo bashaka akantu gatuma abantu bavuga ngo mbese barakabye barakabya ubwo abantu mwese muri kumva ikiganiro ndi kwenda Rick Janga mumenye yuko ibintu abanyamakuru bakora abana b'abanyarwanda muri entertainment ni bo bose sosiyete y'abantu bakora umuziki aba YouTubers nta karibure bafite nimujye mu bare umenye yuko ngiye nawe ndakunereye muhere Johnson ubwo ntacyo uvuga wa Rwanda ariko gukwanda kurubona ubwo abanyamakuru na Libo batangira kurebe murangira ndamuhururije nakurebe ubwo ngubwo ase reka turi ko none uyo kwa Fero no watayeho nuko sha nkamena amashyi wamfura iki ni gisuko ah ni gisunzu oh yeah iki ntago ari gisunzu bajya bavuga ngo nuwoga no mu mutwe sha iki ntago ari gisunzu eh iki ni gi hashtag ya mu gatatu shanga utama kikirira ako wankomeye amashyi wamfura cha cha kwa waze kutugira uryo meze kabisa ni buke cyane bitana kubereye twamenye cyo twariteretse rwose utubona wese aravuga ati nkomera amashyi kandi ucira biranarura kobera kizo karande ubitse mu mutima wa nubugome ngiye ni nkono nzakubiza urufuzi n'umuntu uzahita winyarira ntukiye ko nabyibagiye bura bukuno ngira ubwoba kuno umunyabwoba wowe nari we nari duruzabyemera kuno umunyabwoba gina cije kobera ko nabonye bya biraya bya Jack mwajyaga mumbwira ubu ngubu amaze ari kubizirika bari mu kibwa ati ziba urwo runo rwa rugutandaje ari imbere narabwikinzana ngiye tanciramo cyangwa apfunamo nuzanyinisha kwikomereza NG buri yaraga kuri rigeze kumva yuko urumva izi ndirimbo z'abahanzi urumva kwanze gena byanambayeho baranazi sibizanje ariko abenshi bavuga yuko ngo ari amagambo yuko twangura urubyiruko none reka nibaze niyo abantu nkamwe mwakoze umuziki kuva na kera ko gihe uri grand frère mu muziki ndabyemera mana hari abantu batemera ko igihe niba umuntu akaje akagura indirimbo za muri kuko niwe waje gusanga kuva ku ndirimbo ya mbere makina kamisha ni marakina subizi kamisha ki agikora kuri radio se urumva ugasanga mu makina indirimbo za Knowless Krema yagiye agukora wagwani ugasanga Tom Close arimo akinywa animated barakoze akazi urumva bira bintu ntaga abantu bimvije ukuntu hatazamo indirimbo y'umwana underground YouTube soldiers indirimbo zazo zitarimo kandi bakora imiziki buri munsi barara amajo bakora indirimbo tsubona abantu neza babwira ukuntu ibintu byakorwaga for a fact icyo navuga cyo mbiziho cyo kuba abana banatanga amafaranga bakavuga bati ibikorwa by'abantu bacu mu bihe umwanya it's okay sebyo kuna abanyamakuru nta kintu babonaga urumva akeneye ayaka moto akeneye iki nta mafaranga arafite kuba hagiti it's okay abayitangaga nubwo nge ntawe nigeze nyiha ariko ikibazo kiza muri ikihe urumva kavukire ni hahandi uvuga ngo competition yacu cyangwa se wa muntu tuzi ko ashobora guhatana n'umusani wacu reka ibintu bye tubisibe kabiri kangahe se burije najyaga muri interview kuri Voice of Africa nkagenda burije bambwiye ngo uzane flash disk iri hindirimbo bavuga se ko nimugoroba mwayikinnye ngo twazibuze kuri server ni ukuvuga ngo hari click runaka yababa manager tari ngombwa ngo tuvugaga kandi twabavuzeho urumva ni ukuvuga ngo babaga bavuze uti
ibintu bya Neg G mu bidirecting sibyo nkaza buri gihe nkaza gukora ikiganiro nzanye ndirimbo bundi bushyashya kandi umunyamakuru wazikinaga ku munsi wabanjije yarazifite azabuze gute Je ne sais pas si tu as vu ça. Yego. Turavuganye tuti manager wende wa radio cyangwa se boss wayo ati uzaje utanga ya ngaya ndirimbo yawe incuro izingizi n'izingizi ku munsi it's okay. Ariko wimbwira ngo ngewe ngo umunyamakuru ngo Uncle Austin ngo araje ngarambwiye ngo ngo ngewe ngo mereza ngo 300,000 ngo ndagukira gende ndirimbo ikande rimwe cyangwa ikande kabiri ahite yongera mpamagare ngo no ngo nguziko ngo nabuze ngo ngo nayo gushyira ketchup ku mafiriti. Ngibyo nago babindeba mana ari ibintu biri clear kandi rutumoto nako bajya tuvuga ibintu ngibyo ngibyo urumva ari ibintu biri clear bifite inzira biciyemo processizwe aho nari no buyatanga ariko nanayo nanabaha ayo naba nyine niko kudakinwa kwawe nyine none nkaita nibaza akabazo rero muzi abatuzi batumenye gute tuvuge se kubyara ibyo byose aba diskibana se tuvuge ngo ngo izina bariyo uno defino de reggaeton naba diskibana bari zamuye uyi harabazi kinaga akabandi bashaka giti kwanza reka nkubwire nanubwo byari ngombwa kwinginga hari abanyamakuru bangiritse muri va nanubwo byari ngombwa kwinginga nyesewe niba ari barakwimye interview wowe carawige none se ubungurutse amagambo uri kuvuga ntarakurutse ubwo bwambo uri kwivugisha mbere ku interview nago namaze ko interview nk'icuma hanga igi cyose cyo kiravuga ati kavukire yaje hago nkomera amashyikira ko ngena reme ndavuga ni ibitekerezo bya nubwo bitarangirika neza reka bari wemfatira nakirikare tumuremera unarakuremeye bandemeye iki subu Muviews n'umufana wese ese njye nabaye akana kavukire dore rwa Rwanda impamvu mitangaruka kuri umwandiko mitangaruka abanyamakuru rwa bavuga ngo mwege muri kumuvuga ngo umwana wo muhanzi aga promotion kuva gitangira umuziki akazamuka kubera yuko mutazi impamvu yabyo niba umuhanzi ufite indimba yakoze zikajya kuri radio bamuhamate ama interview akaza bazivuze yaza gasanga bazisibye uguhita bibaza ngo noneho niki cyabaye kugenga izo zisibwe izo ndirimbo zo zisibwe ikintu kiba cyabayemo babazishyuye zikavamo Non, bagahita bagaruka ku mentere bavuga ngo turi gufasha societe. Societe turi gufasha ni yewe ko hari uvuga ngo ngo uri manager we byose. Reka bavuga ko ibyo byose ufite aho ngo wabibarishije nge nguciye mu rongo. Twigarukiye kuri Neg G. Ubwo ngo ubwo mvuga ngo umurondo awe kuri. Twara focusing no kubindi ntari ibi ariko tuzatugenda tubashye. Neg G reka tugone ku iki kintu cyabo numvisha bakuvugaho umwana. Ejo wundi hari ikintu ngeriye kumva yuko uri gasato yose ngo abadiskribane bahuraga nawe. Baragurukaga. Ari umujura. Bitewe nuko ngo arije wazo gasanga mu diski bana afite indirimbo arimo aracuranga ari ugasanga uko nimo aracuranga indirimbo nana umucerigeza gukandira kubera ko nawe induru zabaga ari induru ibice byanze ngo imashuru gato yipakira gato yijyana uwo muntu keretse uwo nguwo sinje uwo nguwo sinje andirimbo nasohoye yitwa ngo uwo nguwo sinje uwo nguwo si wowe cyaje sambo cyakwibyejo uwo nguwo sinje wa mubiru ubinda sister uwo nguwo sinje yakubitiwe mu gatsata uwo nguwo sinje ngewe nta nari mu diski bana ngewe mana ari bikere ngewe ntajya mpagaciro brother urumva gerago na gaciro nurugero uzabona no kuri YouTube nese indirimbo za Neg G za prodinze ku macano y'abantu hanzangaha zibinjiriza imifungo zifite ama views n'ama views ko nabaretse bakazigumishaho ahubwo hari abantu bwo ngo abantu nimba byarabayeho hari abantu babashaka kwica izina ry'umuntu ariko nge nago najya kugigiza mu diski bana sakora ngai bazana bamuzanira flash disk bakamubwira ngo uzuzaho indirimbo bakamuhereza ibiceri 300 isubwo izo truwasa ibyo biceri truwasa ya bima bitarimo na mitsingi byamarira iki na uwo muntu rwose bashobora ko baramyitiranyije wenda harukuntu hari abantu benshi rega bitwa baji ubundi kera tukiri muri game kubera ukuntu bumvaga ku kazina Neg G bakumva kararyoshye wowe wumvaga umuntu ngo soko ji ngo koti ngo yangi ji ngo manji ngo keni ji none uvuga ngo abari unaririje uvuga ngo wumvise ji ubundi abantu bose bari ama ji rero ashaka ko ari umuntu wenda witwa ngo Konoji bagize ngo Neg G bakagira bakumva ngo Konoji bakagira ngo Neg G ariko nge nta mu diski bana nuzifite sha wigurishirize ewa nubona yo kugura amashanyarazi ngewe nta muntu nzaza kugigeza wabo yifite kuri YouTube keretse ari incyashya ariko izakera twe YouTube nayo twari tuzi singubeshye nyina YouTube nari nzi nyese YouTube nari nyizi akura washyize ndimbo ku YouTube ryari wowe utangiye kwimenya nge nakubeshye nangiye kwa prodding ndirimbo kuri YouTube muri 2022 2022 Izindi nabandi baza prodingaga. Ngewe ibintu bya YouTube nabyo narinzi nago twabihaga umwanya
nimo kwambaza Instagram Instagram nyimazeho umwaka mwana bajya bambaza ngo kufite abafollowers bakeye none se nimba waragiye kuri Instagram muri 93 ngiye nkayigeho muri 2023 ntago twanganya abafollowers sha mu mufollowing ne gisha mu mufollowing barekurira imiri ariko ibyo ngivyo nabyo Rwanda mu murekurira si umuntu sibyo icyambere no gukora ikintu kiramba ama brother urumva wallahi babwire bacyamashyari babwire cyamashyigiza ibyo kuvuga ngo najya kugigiza umudiski bana sha uwo muntu barambeshye wo ngusinge ibyo ngi impamvu bivuze ni iyo rero buri impamvu abakiriya tujye duha amafaranga kugira tubamamariza ikorwa byabo nuko rero ko twamaze kuvumbura yuko hari abantu bagenda baduteza bakagenda bavuga ngo abantu ngo nabantu b'inzerezi ngo yasanzwe ufite n'indirimbo zo muri urumudiski bana ngarazitwara ibyo ngi byo ndashaka kugira ngo iyo confusion iveho ese byo subize ko abantu badije ko akazi bakora reka nkubwire ari ngo ngishyiramo ngo United Street Promotion Simbazi ntaryo nzi nta contract mfitanye naryo nibo abantu nzi ngo batwaraga ngo ama machine ngo y'abadiski bana sibyo rero nimbare n'umuntu waje kukuvuga ngo yagutwariye machine ngo mu izina rya Negi de Genero na ubwo ujyana ikireguze nange ngo supporting baguhe ibyawe urakoze wampa eh ngiye nimba mufite ingoma zange abantu muvugane gira murebe neza ko urumuntu rwose y'abanyarwanda uyu numuvane mukwe rwose twishyira hanze just kugira ngo nubumenyi nubumenyi twe tuba turi gutanga ari mvuna kubwiye ngo nakubwiye ngo twebwe indirimbo dukora ni indirimbo zifite message sibyo tuba tugira bisakare bigere ku bantu ntago rero ndi nzavuga ngo ibintu byanjye kugira ngo bisakare ngo nje kugigiza umuntu ngo senyisa yinjije cyangwa magi igihumbi ngo ku munsi igihumbi se nakiguramo iki ngiye nka bari yo hunu ese Negi uvuga iki ku mushinga cyangwa se uri kunozwa wo kuvuga uko abahanzi indirimbo zabo radio mbese radio yajya babanza kugira ngo nyine ibishyure bivuga iki kintu cyo kintu n'ubundi hanze niko bikorwa kuko n'ubundi yeah there is a time zirandirimbo zange za kera za internet niyo bita ibiceri hari radio you know bita Voice of America iyo bayikinaga incuri imwe buri gihe babaga banyandika 2025 $25 ibyo nise koko byari byarabaye fact sibyo hara ya hari umushinga rano kuri Maison de Jeune ngiye nashidukaga umutipe bita Carpete ngira ngo nimba bamuzi muri umuntu wa producer bitaga B Jack kambwiye ati negije gufata imifungo yawe indirimbo yawe yakinywe wende incuri 5 buri incuri uko bayikinye $25 urumva nuvuga ngo rero ni ibintu byagize ute byagiye bibaho radio n'umundi ziba zikwiye kuba zapesa abantu kuko ngira ngo warabyumvise ko bashaka kuba batazi ikintu ahubwo bagahita ikintu izo hanze nibashaka nibazaza ikintu ubu ngo buhari inzira nyinshi imana dushaka gukora mu muziki nta n'umuntu ugikeneye radio naga rwose radio naga ikenewe cyane kuba wahita ngese babajene uri kumva bari gutwika kakanya nibande baca kuri radio nibake cyane nibake cyane abaca kuri radio sibyo hari uburyo bwinshi ushobora kuba ucishe indirimbo za wahandi hantu bigwa n'amafaranga za Spotify urumva za Tida urumva baguwa amafaranga bro so radio yego turayikenera kugira ngo wenda bigere na hahandi batagura megabyte cyangwa bataza internet ariko radio ntago ubu ngubiri mandatory cyangwa se ngo irakenewe ijana ku ijana ngo utari kuri radio ngo nta kintu wakora cyane bivuga ngo nayo iryo tegeko rumwe mu bayishyigikira narishyigikira cyane ubwo radio nayo iramutse ivuga ati nubundi reka twikinire ba Diamond nubundi ndirimbo zanyu n'umuntu nazizi reka abazi ikintu none se uko kuri bavuga ngo mushaka gusupport indirimbo z'urubyiruko ubwo ngo ugwa nk'umunyamakuru kumbwiza icyo kibazo ngiye bitanuma ngiye nahita ngucura urunyafu rwa danje wundi waza kugera mu gitamadunu kuri gudunda amashyara ahantu kubera yuko wowe ubutekerezo byawe niba abanyamakuru mwese mutekereza yuko umwana w'umuhanzi azagera amafaranga ariko mu kindi ndirimbo ze cyangwa se ariko mu kindi ndirimbo z'ahandi bukaba ko muri guteza umuziki nyarwanda imbere n'udafasha abantu iwanyu uzafasha abantu bahanze bikumarira iki kandi amafaranga ni byiza ko mutayabonye murayicaranye ubu si benshi uyu munsi Negi niba uvuze neza ati uyu munsi ngere nange gushyira indirimbo zanjye kuri YouTube ati nta myaka irenze ingayishize naye nkahita nibaza ngo ko kera bagiye bazifata bazijyana ku Nyarwanda bakazishyira kuri za Free FM ubwo nibaje kumigaragara cyangwa se byaje kumenyekana ko babarya ubu si yancuti yanyu se shahirwaga ibikora ufite ya bact nawe operation yawe ndaje nyiza wona sarongo ibintu mwirwa mukora sarongo se nyitwa kwakoze ikintu no mu kagari wandi kubwira uyu nguyu nawe producer nzi ndimo z'abantu benshi kuri akikora kuri Free FM ibi nafashe ndimo z'abantu bose no bazishyiraga njye kuzaproding paka na Medina na Deben bari barazinga byatazintu byabaye paka shabamenye ko amafaranga winjira bitunzara kujya ngibyo nago nuza kumuvuga nzamuvumba uwo ngo nawe arimenye neza umwandiko wawe ndawufite ndigutegura ni inkuze ndakore kuromisire Negi twigende kandi n'umunyamakuru kubaza idasukuye akantu wenda nongeyeho gato nuko abantu twe twakoraga music kera ntabizo za YouTube nta mwanya twaziyaga nubwo nariga twari tuna okay twabaga tuzi kara haboro wagenda ndukarebere indirimbo z'abantu bo hanze ariko ntago iby'amafaranga ntago twari tubizi nyuma yaho rero tubavumburiye turaje tubakoremo icyo bita umusiri Negi reka njye nkwibariza ikibazo kimwe
Nge muramvuga yuko umunyamakuru ari umuntu waje akangiza media y'abana b'abanyarwanda. Ibitekerezo byarafite byose y'abana urabizi neza ko buriya ngo 50 urumva ku ijana y'urubyiruko. Iyo rwatekereje neza rwanaruhutse. Ibikorwa byabo rubicisha kuri YouTube iri gusohora kugira ngo abantu bibere babigaragaze. Niko ngiye mbona abenshi bavuga. None ndi kwibaza. Niba abantu bose koko bavuga ibitekerezo kuri YouTube. Abantu bari abarahanzi akakanya. Basigaye ntago bagikora icyo bita creation. Basigaye baza barabaye abahanzi nako baye abanyamakuru abahanzi benshi b'abanyamakuru ngo ndahera kuri uyu nguyu bita ngo inshuti yawe sha ngo na Majid the Black iri guhamagara bisi mwirukanka n'igihugu cyose kandi yari umukameramane nawe ugasanga abantu Yesubunegiwenda niba adashobora gukora itangazamakuru wabo akora itangazamakuru se kandi ari umuhanzi ugose ugukwi iterambere kuvuga ni Yesubuhanzi birakuri imita kubutakura ibindi ufata nge akantu numva ngaho wenda tutari kubyumva kimwe kavukire What I think is this uburyo bwose bwa guhi ibiceri bugemo nimba ari ugwanagurira abantu inkweto cyangwa se koza amamoto nge nimba nkabonye ko ndagakora sibyo nimba ari ugucuruza imbaho cyangwa amasanduku nimba abantu bapfa mahubwo byaba ari ikibazo batanapfa mbaye ncuruza amasanduku sibyo ni ukuvuga ngo nge uko mbitekereza kuba umuntu yavuga ati ngiye ku branching out nikorere content yagira utundi duceri tuza twiyongera ku tundi nsanzwe mbona atwaye ibyo bintu ahubwo ikibazo ni handi ushaka kwigira umwe expert mu bintu utazi ugasanga wende munashatse kuvuga ku bintu atazi ahako nimba ngiye wenda nkanije uje ukabona ndi gukora kuri don't podcast ndi kugubwira amateka ndakubwira amateka intambara ya mbere sinambara ya kabiri ko ni ibintu domaine yanjye ndi kuvuga fact nge ntekereza kaho nta kibazo cyakabaye kirimo ibintu byose mane si ni intambara y'isi n'abakaringa bose aho ngaya amateka y'u Rwanda y'isi y'ubufaransa y'ikiri revolution francaise urumva revolution americaine ibyo ni ibintu tuzi twize uzagenda unabibona wenda n'ama content yanjye wenda nangiye ku creatinga nangiye ituze wenda undasa ariko ngerago uzajya ushyiramo imiyaga gake kuko urabizi turi twaratreninzwe twe nimbona nyine urumva mirigenda izamuka gake gake kandi kugenda supporting nawe uzahita ukoma amashyi Genzi bere ngoma mashyi rwose ndivuga rinde gika ngo komera mashyi wa. So ntekereza rero ko kuri icyo ngicyo cyo kuba wenda bavuga ngo bari gu creating a content zabo YouTube as long as zibishyura it's okay. Ariko ndumva ko ngiye kibazo nibaza uko bakomeza gukora izo podcast buri muhanzi wese uje n'umwana wa underground utazi gukora umuziki neza cyane. Cyaka ko manza bikubwiye. Shaze nizo. Aje kumwipa kinyine ngo ngo ryo ushatse kugira mbega ruko kandi ugashaka kuneza abahanzi wowe urumva ngiye ngubwira ibyo bintu. Niwe umuntu arageye kwinkwera ipaki Mani pakira nahenda kwanza weka ngwire kutana yisumbira. Pakira kibiriyo ntago wana yisumbira buri munsi. Ziko umuntu ashobora gufata inzu y'umuha umunani wowe. Umunani w'umunsi uzukunungana. Ako negi wagira ngo umumbwino ayo mapiya abantu zo reka tuyareke. Ayo mapiya abantu zo reka. Nizo ndaguhereje ubu ngumu ro wanje nenge kuzamura nda ukansarinze. Ariko reka nkubwire. Mubwire ngo noriyega gusaba iyi miyaga. Urakoze wamfura we. Noriyega arabikoze. Zamuruturu nankomera amashyi ucire birarurizo nya nyabingi zanyu rwa mwiceranya aho ngaho umunyamakuru wese utekereza yuko umwana w'umuhanzi giye kuri ngene uko mbyumva umwana w'umuhanzi wese ushyizamuka mu muziki gakora umuziki kakanya ntagira hana gera ataragira ntatera rutambwe agatemva ko amafaranga arimo arakora YouTube agatye akora ibiganiro numva yuko umuziki mu Rwanda kanya amaze gucika umurongo showbiz yapfuye ni fact fite kubera ko ngenda kubwiza kuri yuko ni umwana w'umproducer nkanje nakawe ndi muri studio nakuru ese uri umwana neza cyo umwana gabanye bugambara kudatuma kandi akambwira mana ntunza muri sukari urumva ngubwire neg g buriye twe turabizi neza ko nk'umproducer nkawe nkanje wese akina kugira ngo umwanya muri nomana muri studio subize ibyo bintu ari kumva icyo bita sound akakanya amenyere speaker arimo arakoreraho amenyere sound arimo arahereza abanyarwanda yeva wote ngo byarimo arakora ari ugasanga byararangiye urumva asigaye avuga ati eh zikabonekana njya kubakebura kirikara rubyiruko rwose washire mu itangazamakuru ese rutuvuga amakuru twese tugira twigwa dutamazanya abagenzi bacu bizagenda bite ubwo ngo utanga amakredit kugira nyina abantu babona amafaranga ndakura we nawe ubyumva ute wowe kuba umuziki nyarwanda gakanye uri umwana se umuhanzi ari marage mu itangazamakuru suko abize suko yanabyigi oya rega hari difference yo kuba umunyamakuru yego no kuba content creator kuri YouTube kuko ndakeka ko abantu benshi babikora ntago babyize kandi umunyamakuru n'umuntu hari nkeka ko aba ari umuntu wanabyigiye urumva ari ukuvuga ngo ni ibintu akora at part time cyangwa se rakanya gato abiha it's okay ariko mujya avuga ngo content yanjye ni ukugira ngo kuraburiza abagenzi banjye abo twaraye dusangiye baguhamagare nk'uru rugero burabiri mu mpamvu najya ntago nitabira ubutumire nanabirimbye muri parire hari ukuntu abajene bifata akabara gutumiye kagenda ugasanga icyo kunywa kirari nta wasi urumva
bari kugufirima ntubizi eh bayiteye uragira uranyweye urayagaye utangiye gutereta abakobwa bakuzaniye na karyasi n'iki urumva kubera kwa kuri nta control ufite urashiduka waguyemo babone content abo ngabo rero abo peturi kuvuga nizo ngizo bashaka kuzana zo gukemesha abantu n'ese kubera iki tutajya tujya mu bantu bros ko ngiye buriya iyo nafite deal mane muzamuruturo byo byambira muzamuruturo nge naguha nge nari kuri deal imerezo umufungo ko wabungana kose nge nago wambona urakoze cyane kubera iki kubera ko hari umuntu ugutumira Jesu byumve neza umurashaka gutumira ukagira aragukunze kandi hari ibindi agamije agutegeye imodoka ya 30 mili arere tour sibyo araje kuwaye inzoga z'ibumbi 50 urasinze agufasha amafoto runaka bira turi kumva ngo bari gukangisha abantu ngo bafite amafoto yabambaye ubusa wayagaye ntuzi biri kuba mbere aguspenda inza y'ibumbi 80 agucuruje miliyoni 8 abo ni abanyamakundu kubwira abanyarwanda aka kanya ibyo zaba ari shit ibyo zaba ari shit urakoze cyane ndagira nkubwire yuko buri munyamakuru wese ibyo ndi kuvuga aha ngaha mpora mvuga ngo kavukira ndu musazi mu bana bose abanyamakuru ubona ko cyaceka nkubwire se mu bana bose abanyamakuru urumva uwo ntangarirwa bikaraga mu gihugu aha ngaha ku ma YouTube nta karibure bafite nta bushobozi bafite wese ufite ubuhe karibure singe afite nako ko nyere umunyamakuru ngiye ndi kavukira Nyamirambo n'uzo nawe yigiza nyine umuntu ugize abandi bavuga mu muganda nyine muri kazi ngiye mba nkubwiza ukuri 10 yanjye kibazo nari nagufite nibyo ngibyo abantu uri kwagusebya ngo ngutera abanyamashini n'abanyarwanda na abanyamakuru kubona aha ngaha rwaguheza amakamera akashane gice cyaje bavuga yo byinshi ngo yasaze ntasara ngo hanaciye ngo niba ngo iki ngo yabaye umujuru ngo nyirugo ibintu birwa se bajyaga bivuga se abantu bavuga iby'abantu bavuga hajyaga bavuga uretse gato iby'abantu bavuga parire ere parire de toi ejere parire de mwa birirwa mu bujajwa bararabarogotwa ngejo bundi yaje kuba inda grand sere yagiye kunywa gasururu harabanza twese akatwibeta no kuba yaratsinze ikizamini uko se yamwibiye kopiza exeta parire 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 nkibaza icyo biri bubamarire parire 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 bushye bari bubirarire parire ngo agacanga ko kagiye mu cyarire ntabwo nitabira ubutumire ngejo mutavaho mu binyurire parire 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 papapa ngwiri parire parire ngo genera amazina ye nyakuri burya nisharire parire ngo abaye akaya kurusha bobu marire parire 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 abi bigambo mumbabarire ngo ndabasubije ngabaye akaya ngaritwika kurusha bobu marire izo ni parire nta nubwo nzitabira n'ubutumire bwabo rero buri nago nagera nakurasha bobu wewe bretse ngura burakantu kamwe niba witabye imana nzaza kugushyingura ariko nukora ubukwe ntuzantumire ntuzantumire sha uvuze ngo iki ni witaba imana nzaza kugushyingura yego ariko nuba wakoze ubukwe ntuzantumire n'uje utaho ubukwe rwanje uti yange we barimo barabwira wabyumvisha nago urataho ubukwe ntago nya ntaho ubukwe wabyumvisha amfura uvuga ngirimbi ry'inyamirambo na hera rusoro hose urahaze aho ngaho rwose tugiye kumanura ndahagera ariko nago ngenza na kamera ngo nje gushaka views ndahagera nani umenya ko nageze nambaye jump yange mu bintu nani ugumere nka abanyamakuru ababyeyi babo bapfa bagatunga amakamera kugira ngo baze gukora icyo bashaka content yabo ngo ndakubwi icyo mvuga nago mubize gabanyamagambo gabanyamagambo abanyamakuru mwese mwabaye nk'abantu mudafite ubwenge kubera yuko abanyamakuru mwese muragenda mugafata ibikamera byanyu n'ababyeyi banyu bapfuye ntago muhubaho muraza mugatunga amakamera mukaza kuri kira biharujya bikarandu byawe ujye ugenda barwana rutukana kosanga ubundi dore kibazo gihari kibazo gihari bro sibyo twibigira joking sibyo ikibazo gihari ibintu byose kubera na telefone zaje zifite ubukamera niyo mpamvu rega tutagisura abantu anibyo ntago ngiye ngisura abantu ngiyewe nuko ngo urangije no kunsura yego amfura urumva uje kunsura ngiye unyumvuze ngo ugiye kwinjira ngo ugiye kwinjira ku muryango mugenzi kuri Babiloni telefone ubanza kuyizimya cyangwa ayifatira akubwira ni wishyize hariya mu gasanduku kuko ntago nzi ibyuje gufirima yego eh nta karibu nguhaye kuko abantu bose mane basigaye bashaka nguje gufasha abantu umuntu ngo yakoze accident nguje kumutera inkunga arenda gupfa umuntu barimo baramuteramo nguka rimara guhaha ugahe tuzanga ku giselfie ngo ngo uje kumufata uruselfie eske uje gufasha bro tuge tuvuga ibintu njye hari ibintu binandakaza hari abantu ngo nimba ari misinde nago ndi bumuvuge wenda nzamuvumba mane ngo bagiye gufasha abantu bibababariye mu narwaye urubyimba rungana gutya rwarafashe no kuri kunsutsu hose arangije mane ngo wa selfie ngo niki ngo bari gufasha barafasha iki bari gushaka gutwika ahubwo abagira ngo basikaminge n'abantu ahubwo abanyarwanda bari hanze aha ngaha mwitonde izo nkunga ngo muri guha abantu ngo mubafasha ngo bagiye ngo za Mozambique ngo babuze ngo amatike abagarura bagiye ariko saba bayitewe ngira ngo mbwire abantu mwese muri gomba kugira ngo mujye hanze ndi kwaka inkunga kuri YouTube ngira kuba ko nade katari umutinganyi cece kambi kubwira muhiri ntanubwo ntanuguzi no muri covid ntago uzambona ngiye kwako dushyimbo ku murenge urakoze cyane ntago uzambona
Nizemusaba ariko kavukire irakora. Wasaba ugasaba mu buryo buri private, sibyo? Aha kugira ngo ngiye ngo ngo kuri kamera, mane nta munyarwanda utafite ibiranga man. Nguje ngo gusa ngo hari abantu ngo mfasha. Ngo man, umuntu aragenda agafata abapeti ku muhanda, sibyo? Agahita bagurira zira boro bita dunda ubwonko zirerurira rwagwa rwa 300. Bamara kujya haye agahita abwenga reka ngo turye ifoto. Ngo ngasigaye ngafite ngakagurupe ngo kababyinnye ngo nimba ari ngo nyamvumba ngo kanazi ngo nago nakunze kwabyita urumva ngo kids ngo voice nga akagenda akajya ngo abana ngo ndi gufasha ngo ngo guteza abana ngo kubyina ngo impano zabo mena abatipe barashonje abatipe barashonje bari gushakira amafaranga ku bantu bababaye kandi nge bira bintu ndabyanga nani ijuru muzabona buri aho kugira ngo ukore ibyo bintu uzabe cyagisambukiye na kigatobora inzu y'umuntu kigafata furati kikayirukankana uwo ngo wazabona ijuru kurusha wowe ntaryo uzabona mu gihe ugendera kukababaro kabandi bantu ngurashaka amafaranga nta juru wabona ntaryo neji man nge nemera kuri grand frère gusa reka ikintu cyo nikimwe mwana nge wumvishe n'udukoryo twanje urabizi ngiye ntago nyanje imboga z'ibikorwa ngiye ntago nyagohereza nani impamva ariko mwana ngiye ndashaka kugira ngo sibyo niba wumvishe ibikorwa bya nyakavukire kuko twese tuzi shoza akera zabagaho sibyo rafiki yose turiho turuka nka imezo twiho tuyikatamo ndashaka kugira ngo mpigitekerezo abantu bose barangaha ikiri kumwe nabo bakigira nka grand frère wanje mana kora ko warahasura inzu cyo bitaso mwana n'uburoko warabukoze ndabizi ariko ibyo byose byabaye byari kugira ngo umuntu uhinduke kandi uhinduke mwiza nkuko mwe bagenda bigaragara ngiye ngira inama wowe ikintu nakubwira kugira inama byangora kuko nanjye wenda mbonye uyingira ni sawa ariko waniyogoshesheje sibyo ariko kakavuki nge ikintu what I can tell you is this bro menya ngo hanza nta rukundo ruhari ndafata kabisa vuga amagambo make ku bintu byawe bikwerekeyeho ubuzima bwawe private vuga make kuko barabitegereje ngo babonaho bagusenye kandi ubitse ibanga uziko ubitse umuntu ibanga ejo mugashwana ubikagira ndo bavuga utahubwo uriya muntu akugira ngo azarimene ura nakuntu namwica naramukindu bwawe kugira bigeraho ngaho wemenya ngo urukundo niruke mu bantu hanze hangaha ugusekeye kandi ntabwo ariko abakwishime nge nicyo nakubwira nayo mashini wavugaga nicyo kintu nahigiye urumva ma brother njyewe okay nta nubwo ari na menshi nariye ariko nge nk'ikiwanja nakigiyeho sinakubeshya naratreninzwe ake isomo rya mbere nakuye ni irihe ni ukumenya ko urukundo niruke mu bantu nta nduca ku muntu bari kumiyabuza igihumbi wo gacaho nkutanabibonye ku buryo none none handu gera watambuka ikigali wabona nk'umuntu igarerera mugonzo kumva ari kuvuza induru ugahita ubuga tse uriya muntu koko harimo ararira cyangwa nibyo ari kwigira kuko hari byinshi uba warabonye birenze ibyo ngibyo nako ngako nababwira kandi Jesu ngenye no kujya gusara ngewe reka tusaze ikiganiro kandi mwakoze cyane babwira sha bankomera amashyize nkoma amashyize acu zivuga ati kavukire yasuye umuvandimwe kandi kuba yamusuye ntagara urwango n'ukugira ngo akunda atanga ryasoma ahora ababwira mukomeza kungurikira cyane kuri Mike Mob Official izina entertainment ahantu hose muwa murimo urabona yuko kavukire ngiye mba nitanze kwanza unayo pininga muri comment aha ngaha banamenye ko kavukire mba nitanze aha naho ne Gide General ngiye ndi producer ndi umwanaliste ndi umuti weragaje cyangwa se hitman ufite haduye ushaka yuko tumukanda wemena mama dolari Instagram yange bayita ngo Neg G the General nambaye duraga y'umukarari kanya kanunda ukavuga urumva noneho n'ukuvuga ngo wowe ni mufite umuntu ushaka ko dukanzamo ufite ibintu byawe hamagara Neg G the General nimero ngenza zikwihera urumva ma brother kinabwira abadufollowing kuri Instagram ni Neg G the General urumva tariki 36/6 ndabakubita album ya gatatu yange yo bita ngo Nagasaki izabisohotse nyuma y'isobise iyo bise parire yasohotse 2010 iyo bise Hiroshima yasohotse 2023 kubita Nagasaki.